Nifuje ko twaza kuganira ukatubwira ku mibereho y'amafi, uburyo mukoresha kugira ngo abana b'amafi baboneke. Amafi muri rusange abaho ate, atungwa n'iki? Amafi amara igihe kingana iki? Ayo mufite hariya dufite amafi cyane cyane yo mu bwoko bwa tilapia, tukagira ayo mu bwoko bwa karariyasi. Karariyasi yo ni za nshonzi ndende. Tilapia ni yayandi asanzwe dusanga ku masoko, ariko hari n'ubundi bwoko nka izo twita mahere, indugu. Yo akunda kuboneka mu biyaga, ariko no mu byuzi yasangamo, gusa ntabwo iyo tuyashyira mu bworozi. Ubwo ayo dufite ya tilapia, imibereho yayo ubundi muri rusange atungwa n'udukoko cyangwa se n'utwatsi dutoya tuboneka mu mazi. Ariko iyo uri mu bworozi twavuga bugamije umusaruro mwinshi, ugomba no kugabura ibiryo bikozwe n'inganda kugira ngo umusaruro ushobore kuba mwinshi. Kubangurira amafi bikorwa gute? Amafi atera amagi kugira ngo ayo magi ashobore kuboneka kandi aboneke n'abana. Ufata icyuzi kimwe ugashyiramo amafi y'ingore, ugashyiramo n'amafi y'ingabo. Mu kigereranyo gisanzwe dufata ingabo ebyiri, tukagira n'ingore zigera kuri enye cyangwa eshanu, tugashyira mu cyuzi kimwe, ariko tugashyiramo amafi menshi ariko nyine muri icyo kigereranyo, ku buryo ushobora kubara ugasanga nk'ingore eshanu ziri kumwe n'ingabo ebyiri. Ubundi hari n'igihe nk'ingabo imwe ishobora guhura n'ingore eshatu. Ariko mu buryo bwa kijyambere dukoresha bwo kubona abana, dufata ibyo twita hapa, utukoresho tw'impande enye dukozwe mu butimba bufite amaso mato cyane, tukabushyira mu mazi. Aho tugashyiramo ingabo imwe ku ngore ebyiri, tukashyiramo nk'amafi agera kuri 40, yari nini agera no kuri 75. Aho ku ngore ebyiri haba hari ingabo imwe cyangwa se ingabo imwe ku ngore eshatu, ibintu nk'ibyo. Noneho y'amafi ingore n'ingabo niyo aza gutanga utwana. Ingore zitera amagi, ingabo zigashyiraho intangangabo, hanyuma nyuma y'igihe gito hakavamo abana. Noneho iyo ingore imaze gutera amagi n'ingabo imaze gushyiraho intangangabo, ku bwoko bwa tilapia ingore ihita ijundika ya magi. Iyajundika nk'iminsi itatu ine, noneho hakaza kuvamo utwana tw'amafi, ariko tuza kuzavamo utwana dukuru two gukoresha hirya hino mu byuzi by'amafi. Ariko kugira ngo ubwo bworozi bugende neza, iyo ingore imaze kujundika y'amagi, twebwe ni ngombwa gukurikira kugira ngo tumenye ko hari amagi yabonetse ndetse n'ingore yajunditse. Ubwo bikaba ngombwa ko twasamura umunwa w'amafi y'ingore, tugakuramo ya magi igihe ataravamo utwana, tukayajyana mu ituragiro. Noneho muri ibyo turagiro akaba ariho utwana tuzavukira. Iyo utwana twavutse harabayemo gutinda gato cyangwa se ku mafi atandukanye atarabyariye rimwe, harabyara mbere, harabyara akurikiyeho, harabyara akurikiyeho, noneho ntayabyaye imbere akaboneka utwana tw'amafi mbere, ubwo tujya kudukuramo tukatujyana ahandi hantu mu irerero ry'utwana tw'amafi, noneho akavaho dukurira. Tilapia ni yonyine ijundika ayo magi? Yego, kugeza ubu ubwoko bwa tilapia nibwo bwonyine bujundika ayo magi. Hanyuma ubwo akana k'ifi iyo kamaze kuvuka kavukira iminsi ingahe uhereye kuri fecondation? Duhereye igihe intanga ngore ubwo itogi bidafite fecondation, noneho iyo intanga ngabo zimaze guhura n'ibyo gi, nyuma y'iminsi itatu, iyo bikabije bigera kuri ine ariko itatu irahagije, avamo akana k'ifi, utwana dutoya cyane tw'amafi, ubwo mbega turavuka. Twavuga ko noneho uko gufata
igi karijundika ni nko kurarira yee no kurarira rwose nibyo noneho dushobora kuyisimbura dufashe ya magi agishirwaho intanga ngabo ingore ikijunditse ya magi gumunsi umwe cyangwa se n'uwo mwanya tugafata ya ngore tukakuramo ya magi tukayajyana mu ituragiro mushobora kuvuga muti mubikorera iki kugira ngo nibura utwana tuzavuka tuzashobore kubaho ari twinshi kuko mu mazi haba harimo ibimba byinshi bishobora kuhita birya utwo twana dutoya nk'ibikeri binini ibintu nk'ibyo cyangwa se natwe tukaba twapfa mu byondo ibintu nk'ibyo ariko iyo tujyanywe mu ituragiro ushobora kudukurizamo kugera ku kigero runaka birumvikana ari twinshi nta hadakwiye twinshi te amafi yitwa tilapia andi yitwa Carariasis galeotinus akaba ari amafi aba agira umubiri muremure akagira na barbillon twakwita abahari abayita ubwanwa ariko ni barbillon noneho nazo zifite uburyo bwazo zororokamo izo fecondation yazo kugira ngo haboneke akana bigenda bite zo uko ubundi mu buryo busanzwe iyo zo uzifashe ukazishyira mu cyuzi cy'amafi ntabwo zororoka neza zororoka buke cyane ku buryo ushobora gusanga harimo ushyizemo nk'ingore wenda ebyiri n'ingabo nk'eshatu cyangwa zingahe ushobora kuzasangamo nyuma y'igihe utwana duke cyane tw'ubwoko bw'ayo mafi ni ukuvuga ngo mu byuzi bipanze by'amafi aho zifungiranyije ntabwo zororoka neza kugira ngo zororoke rero ku bwinshi biba bisaba ngo hafatwe ingabo hafatwe n'ingore ingore ikurweho amagi igira n'amagi menshi noneho n'ingabo ikurwemo intanga hanyuma byo bihurizwe inyuma nko mu ibase tubivangavange noneho twamara kubivangavanga haba hari amatanki yabugenewe hari n'udutanda twabugenewe ubwo tugafata utwo dutanda tukaturambika mu mazi ari muri ayo matanki tugasukaho ya magi yavanzwe n'intanga ngabo amagi y'ingore yavanzwe n'intanga ngabo noneho tukayasuka kuri utwo dutanda ariko utwo dutanda tukaba turambitse ku mazi ku buryo ya magi nayo aba ari hejuru y'amazi kuri utwo dutanda ariko asa n'areremba aho ngaho ubwo naho mu gihe cy'iminsi hagati y'amasaha 36 na 48 naho hatangira kuvukamo utwana twa Carariasis ifi ibaho igihe kingana iki uhereye igihe yavukiye biterwa n'ubwoko bw'amafi kuko nk'iyo twavuga agatirapiya ishobora kugeza hagati ya imyaka 10 kugera kuri 12 ariko ubwo nyine iba yarakuze cyane yarashaje ubundi mu bushakashatsi bivugwa ko amafi arakura buri gihe ifi ntihagarara gukura kugeza igihe ifazi ikarangira iyo ikiri ntoya birumvikana ikura yihuse ubwo uko ikura bikagenda bigabanuka ariko hakagira akantu kagenda kiyongeraho igakomeza gukura niyo mpamvu igera igihe cyo gusaza yarabaye nini cyane kuko ikura buri gihe nubwo igeraho ikagenda ikura gake gake nka tirapiya rero dufite hariya ishobora kugeza mu myaka 10 na 12 aho ngaho ariko nka Carariasis zimara igihe kirekire ku buryo ishobora kugera no mu myaka 20-25 Carariasis y'imyaka 25 yaba ipima nk'ibiro bingahe ziba ari nini cyane kuko urebye nka Carariasis imaze tuvuge nk'imyaka 3 ibi bishobora gupima no mu biro bigera muri 78 urumva iyo ukomeje gukura yego iwacu hano mu Rwanda zikunda kuboneka ariko nko hirya mu nyanja hari n'izijya muri Guinness Gerokoro hari izigeza no mu biro 60-80 ariko ziba ziri imboneka rimwe ku buryo mu buryo busanzwe bwo korora aho nari mvuze wenda ni mu biyaga
no mu nyanja ariko mu buryo busanzwe bwo korora bigera nko mu myaka 5 ifite nk'ibyo biro biri kugera mu 10. Tilapia yakoze cyane yo ibifite ibiro bingahe bo kugeza uyu munsi izagiye ziboneka tilapia zakuze cyane zigera mu biro hagati ya 5 na 6. Hanyuma hari ubwoko bw'amafi tujye tubona hanze nkayitwa dolphin. Yego. Mu Rwanda yahaba? Ubwo biriya ni inyamaswa zo mu nyanja ku buryo hano ntabwo zahaba kandi dolphins ni inyamaswa nini cyane ziba zikeneye n'amazi menshi ku buryo hano mu Rwanda ntabwo zishobora kuyagasa mu byazi. Aya mafi ya Carolias araryana mu buryo busanzwe ntabwo twavuga ko aryana gusa arya ubundi bwoko bw'amafi cyangwa se wenda n'ubwoko bwazo kuko ari mu bwoko bw'ibisimba birya n'inyama ku buryo bwo kuvuga ngo aragira gutya aze nko gutera umuntu uri hariya ngo amurye ntabwo ari byo ariko ushobora kuyifata waba wifashe nabi ikaba yakuruma none mu buryo bwo bwakwita bwo kurya kereka bwo kuryana ni ukurya andi mafi cyangwa se no kuba zikunda kumira ibindi bisimba zishobora kubona mu mazi z'ibikeri birumvikana n'utundi dufi dutoya ariko nabwo ifi irya mbe n'ibyo nayo ibimaze gukura imaze kugira hejuru wenda twavuga ko iri mu bwoko bita kanibali kuko ifi nini ya Carolias ishobora kumira cyangwa se kurya utundi dufi dutoya two mu muryango watwo akaba ariyo mpamvu bimwe na rimwe ushobora korora amafi ya Carolias ari dutoya twose ahantu hamwe noneho hakabonekamo izikuze mbere muri zo zikaba zatangira kurya utundi dutoya tukirimo bikaba byatsubye umusaruro akaba ariyo mpamvu iyo woroye Carolias nyinshi ugomba kugenzura ko harimo izikura cyane imbere ukagenda uzigabanya uzishyira ahandi hantu kugira ngo zitazarya intoya zizaba zikirimo. Carolias igira amenyo? Carolias ifite utwinyo dutondekanye mu kanwa twinshi tumeze nk'urukero ubwo nitwo twakwita amenyo ubwo natwo tuyifasha ko kugenda ifata ibyibyo twana tw'amafi twinshi. Ikindi umuntu yavuga ni uko nko kuri Carolias kugira ngo no kororoka bigende neza aho mu maturagiro hari hormone ikoreshwa yitwa ovaprin iterwa ingore kugira ngo ya magi agere igihe cyo kuba yakurwamo hanyuma abe yeze neza kugira ngo abe yatanga utwana tw'amafi. Muri rabu mufite mo amafi amaze imyaka irenze 10 ari mu byuzi biranashoboka ariko icyo navuga ni uko yakunze kugenda acika ku isoko uko yagendaga akura noneho iyaba imaze imyaka 10 ni ya mafi ashobora kuba atarabonetse ngarobwe ariko icyo nakubwira ni uko icyoro twari dufite ikigende twakunze kugenda tukiroba tugabanyamo amafi tuvuga ko agenda asaza ku buryo y'imyaka 10 nk'ikigende ntacyo ariko mu mazi asanzwe yo arimo. Murakoze inge nitwa Dusabemungu Gregoire nkaba nkora mu kigo reba n'itembari z'ubuhinzi n'ubworozi RAB nkaba maze igihe kinini nkoramo imyaka igera kuri 20 nkora mu by'amafi nubwo ntatangiriye mu bushakashatsi bw'amafi ariko ubwo nahereye muri 2000 n'ubundi nkora mu by'amafi hirya hino no muri Rarda noneho bigeze aho hagiye ikigo cya RAB ubwo nicyo nakozemo kugira ngo cyo kiri kumara imyaka igera mu 9 hafi mu 10 aho nabyize ubwo hashize imyaka itari mike kuko nabyize mu gihugu cya Rusiya
icyo gihe yari iyi resepe aho narangije mu 1992. Ubwo kuva icyo gihe nakunze gukora imirimo itandukanye ariko yibanda mu bijyanye n'amafi. Yego, murakoze. Namwe murakoze.